Kuba mu rugo rubamo abakobwa ubyuka watetse agakoma. Nicaye kuri aka kadobo k'ingira kabwira abagakora bazagakore gakomere Agakoma uburyo karyoshye, naho waza wisizamo by'isi ntabwo. Mwaramutse. Twaramutse. Mwaramukije iki se? Cyahese none se ahubwo. Muri aho? Turi aho. Sinano. Mwagenzwaga n'iki se? Nyine twari tunyuze aha ngo tugusuhuze. Murakoze kunsuhuza, ndumva mwakikomereza urugendo. None se nta n'agakoma gahari basi? Igikoma giheruka aha mu myaka nk'itatu ishize. Basi. Ibiryo? Nta byaraye. Ibiryo duheruka kurya muri za mirongo ingahe, muri za 82 gutya. Ubwo se mutunzwe n'iki? Wahora n'iki se ahubwo? Mudufashije mwanadufungurira. Ngo tubafungurire? Ah, wajya ureka kubeshya. Njyewe nurutse hariya mbona iminwa iri kunyeganyega, ubwo ngo ntabwo wari uri kurya. Oya rero, kubera ko hano hirya habaga umukecuru, nari ndimo ndagira. Ugira utareko ni? Hari kubera ko ndwaye, hari umuti yari yarampaye nzajya nkuhekenya. Hari Wajya ureka umuti yari kutubeshya yarampaye ko ngo nzajya nyine mpora nkuhekenya kenshi. Ntukatubeshye, hano iwanyu ntabwo habura igikoma. Ntabwo Data, nkubeshya. data, nanjye ndabizi ntabwo cyabura. None ejo bundi mperuka guhura na wa murumuna we, arambwira ngo hano ngo buri gitondo banywa igikoma cy'amata, urumva ngo bashyiramo isukari nk'inusu mu ifu iguze 100 yose. Ariko urumva ukuntu ari Reka nkubwire, kubeshya. aho None kugira ngo nkubeshye, nabadenda nkagenda nkipfira nkibera denda rwose. Masera n'akarindazi. Akarindazi? Kuko nuza Irindazi. twahuye avuye kurigura mu gitondo. Indese? Wa wundi risa mu vindi. Jesus is Lord. Gisa n'igiki kibyimbyemo hano? Nyine se sibyo nakubwiraga ati hari ibintu ndwaye nyine, hari ibintu ndwaye byo gutumba inda, nibyo nakubwiraga nyine. Mukecuru arimo aramvura. Watumbye inda? Niyo ndwara nahuye nayo. Ahubwo mumfashije mwanansengera pe. Umusengera se? Ahubwo iyo bibaye byiza mwanikomereza urugendo. Twigendere nimba nta n'igikoma gihari tunyura. Jesus. Murambonye? Uduhisha ibintu. Murakoze kumbona, nanjye nari mbabonye. Njye mbona igikoma cyanjye n'irindazi araherekesha, ariko ibyo babisoma. None se mwari mugariwe n'ikibanura? Nyine hari akantu twari twibagiwe kukubwira. Mbona mumbwire vuba. Hari umuntu twari twakubwiye, kuko twari twibagiwe kukubwira ngo umudusuhurize. Mbasuhuriza? Ninde se ngo mubasuhurize? Se urareba iki? Eh? Urareba iki? Oya, nari ndimo ndinanura we. Komeza. Nyine se urumva? Hari ingeso nababonyeho. Imeze ute? Ufite amaso atagira ikinyabupfura. Ubundi se amaso kuva ryarakiri ikinyabupfura? Oya oya, mushaka mwakikomereza, ariko uwo muntu mushaka ko mbasuhuriza ni ndera? Nyine ni wa murumuna wawe. Ako nyine umva akandi kantu gatoya. Ko mwahuye se nimo mwisuhurize, warabaga ari njye uri bwa mubasuhurize. Kankugaze. Wambwiye ko mwahuye avuye kugura irindazi, nubwo nabwo wabeshyaga. None se urumva? Nyine njye nagira ngo nkubwire ngo uriya muntu nyine twagira ngo uduhe uriya. Eh? Umva nkubwire, basi wataye ku gikoma. Ariko sinababwiye igikoma imyaka ishize tutakinywa? Ase ntabwo twakubonye, noneho kinywa tugitunguka hariya. Takica umuzungu wambaye Tumureke. shitingi. Tumureke, si ureba uturi bwawe utwimye igikoma. Ubuturi bwanjye? Ukatwima n'irindazi. Ariko koko reka nkubwire. Uburetse. Koko reka nkubwire, njye ntabwo ndi nuri, ni ukuri kw'Imana. Nabi. Burya bakwita Twabibonye. akavuyo koko iyo bakwita agasonga. Oya, reka nkubwire, njyewe n'Imana maze njye nasangiye umwuka wera na Bikira Mariya, none murambeshye niko ryo gusa yamba mbaha akasha nanga abantu babyuka baza gusabiriza aho ngaho. Nanga z'abandi. Nanga ba. Urabona uburyo Mbega amahirwe, dore urusenda we. Amanu uziko iyi nzira kumbe ntabwo nari nzi ko ngira umusenda. Kamubwira kamubwira akantu yatwimye igikoma, natwe tugende turuce turushyiremo atabizi, yagishaga inyuma ye. Urabona uburyo zatukuyera. Imana duce byinshi, umva tubirundemo, wenda n'ibi bitarashya tubirundemo byose. Kandi udusenda turyana ute? Iwe bireke noneho nyiragasenda, izi bita nyiragasenda. Arapfira rimwe. Ntabwo ibintu bigira ibisambo. Komera nanjye ndi igisambo nubwo ndi kumwe nawe. Nari Wowe se umuntu ukwima ikintu kireba ubwo Wowe ari umuntu. ko bafite tubireke. Wowe se sura igisambo. Oya mani, ica urusenda ibyo birahagije, uzambwire nkugurire Ariko n'irindazi ibyaje- ejo kugira ngo ubyemere. Ariko ibyaje Abantu baba bimana ibiryo ukagira ngo Imana yabibahaye, bo hari icyo baba baratanze. Ubu umuntu aba yazindukiye ari uko ahaze. Tujyane zibana. Ehe, reba izi nsenda we, wazibonye? Tuzirundanye. Izi zo yizwa kamubwira wowe wihuta unyure imbere yanjye, noneho ubundi nyine ngiye mpite ndushyiramo, sibyo? Munyure imbere. Munyure imbere nyumuze kugaruka. Genda genda muce imbere wowe uhita uca inyuma. Nyine ngewe ndaza ngenda bukeya, we wihuta uhita umunyuraho unihuta, nawe yakuvugisha ntugire icyo umubwira, maze ngewe uhita uhashira akanya, uhita ugaruka, uhita ukata ugaruka ukirenga hariya. Agira ngo wari wagiye, najya kugikora ko ahita akisha, ngewe bite nuko inyuma ye. Tugende. Nyishyire muzi ko ari byo. Tugende. Ntabwo aramenya ibyabaye. Yihute nyine wewe. Umva uru rusenda rwo, uru nguru rurakora umuti, uru nguru rwo rwose ruramwemeza icyo nzi cyo. Bagira ngo iranshaka. Ariko se noneho gariho n'iki kandi? Ubwo urazi ibintu biba hepfo. N'ibiki? Ariko wa muntu yaradushubije. Inde seka ako she muraneka iki hano? Nta kintu cyo kuneka. Muraneka iki hano? Wa muntu najya kukubwira yewe ntuzi agakobwa utereta. Izina rya Yesu njye sinjya nereka. Yego si iki? Oya njye sinzi ikintu urimo uraneka aha ngaha. Tubireke n'uburyo ngo ndimo. Mubireke nyine. Mubireke. Tubireke twigende. Mubireke. Kibonara. Njyewe sinyishaka abantu babyuka ubu ngubu ahereye aha ngaha ngo reka njye kureba akavuyo, ubu batetse igikoma, ngenda manuke hepfo njye kwa kanaka, njye kwa kanaka, ubu ngubu iziranda zabo ziraje zihetura nk'ingo 20 umudugudu wose. Mureke mbabwire, inda zanyu ni impingirwa si imahirwe. Urabona ra? Urabona? No. Byabigutwi byashyize mu rusenda byabishyiramo. Yababa we, amunzanira amazi. Yababa we, ubusa nakibimiraga iki we? Ni amazi we.